Mufashe twifurize happy birthday Iryabera Tinitas. Uyu ni umuririmbyi wa Korali Jehovah Jireh, abantu benshi muramuzi cyane. Rero mufashe tumwifurize isabukuru nziza y'amavuko, happy birthday to Iryabera. Abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga rero bamwifurije isabukuru nziza. Rero twe nk'umuryango wa Doris Trips ukunda gospel cyane, twifurije isabukuru nziza Iryabera, kuko aririmba neza cyane. Uyu muntu namurwariye crush, uyu muntu ndamukunda cyane, umukobwa mwiza wa Yesu. Mba mbona arimo Imana muri we, mba mbona yuzuyemo umwuka w'Imana, mba mbona yuzuyemo imbaraga. Iyo aririmba uba ubona ameze neza cyane. Nakundaga kumureba mu ndirimbo akiri umwana mutoya, indirimbo aba baririmbaga kera ngo "Abana bacu beza, muzavuge ibyo twabonye, Imana niyo yonyine itagihinduka, ibintu birushaho kuba mbi, umwami wo mwijima nawe aratureba, afite umugambi wo kutwica akatumaraho. Babyeyi bacu, ibyo mwabonye, Imana niyo yonyine itagihinduka. Ushobora kuba waburaye, ariko iyo wizeye Yesu aragusubiza." Indirimbo niyo nakuze mubonamo aririmba neza, ari so sweet, ari so sweet heart. Rero mufashe tumwifurize isabukuru nziza kuri uyu munsi nk'uko tumukunda. Indirimbo za Jehovah Jireh, ADEPR barazikunda cyane, barazikunda cyane. Rero Iryabera tugomba kumubwira ngo happy birthday Iryabera Trinitas. Yakoze ibintu by'agatangaza. Umunsi akora ubukwe nari ndi ku ishuri, ariko nari mfite kuzamutahira ubukwe, kuko bitewe n'uburyo mukunda nari mfite kuzamutahira ubukwe. Rero yagize isabukuru nziza, isabukuru y'amavuko ye. Mufashe tumwifurize ibyiza byose, ibyiza uko bimeze, yaguke, abone amafaranga, abone ibindi birushijeho, abone ibirushijeho cyane, umuryango ubashe kwaguka. Ndetse umunsi akora n'ubukwe hitabiriye abantu benshi cyane, ariko nanjye nabubonaga ndi kuri computer ku ishuri. Nagiye muri library niba computer, twari turi kwiga computer. Noneho njyewe barambwira ngo hoya, ngo wifungura computer, ariko ndavuga ati ni hahandi ndayifungura, ariko ndebe ubukwe bw'uyu muntu nkunda, ubukwe bwa Trinitas nkunda Iryabera. Ariko bwabaye bwose, nibagiwe no kujya kurya. Abantu barasohotse, nari ndi muri library, abantu barasohoka nyine, twari turangije iryo somo, ariko njye ngomeza kuri computer nyishyize hasi, ndi kureba ubu bukwe paka burangiye. Rero ntabwo twabura kumubwira ngo happy birthday, isabukuru nziza y'amavuko wowe Iryabera, aguka, Imana iguhaze uburame, dore ko uri n'umukobwa wa Yezu wuzuyemo Imana mu mutima wawe, urimo Imana mu mutima, ufite ukuri kwinshi, uririmba abantu bagafashwa, abantu bakanyurwa. Rero Imana yumva gusenga iguhaze uburame, kuri na mwiza, uko uri mwiza ku isura ni nako uri mwiza ku mutima, uko ufite Imana niko uyisangiza n'abantu bose. Rero Imana ikwaze kwifuza kwawe kandi iguhaze uburame, waguke, ugire ubwenge bwinshi, kuko iyo umuntu bamwifuriza isabukuru nziza n'iy'imyaka aba amaze ku isi. Rero turakwifuriza kugira ngo uzarenze n'100, Imana izumve gusenga kwacu nk'abafana bawe, abakunzi bawe, ukuntu tugukunda cyane. Imana izumva amasengesho duhora tugusabira umunsi ku munsi, uko bwije n'uko bukeye. Njye ndagukunda cyane, ndagukunda cyane. N'abantu bose mumukunda mubabare mwandike muri commentaire, muvuge urukundo dukunda Iryabera, muvuge urukundo twese tumukunda, mureke mu mudutima twinshi cyane, tubashe buryo ki tumwifuriza isabukuru nziza, kandi ajya ahaha ronke ubwiza bw'Imana bujye bumubaho, kuko uko bwije n'uko bukeye ajya agenda abona ibintu byiza, abona Imana muri we, abona Imana imutera iteka, kandi abashe kwaguka no mu bindi bikorwa bye byose bitandukanye. Mureke rero namwe mbashimire mwese mubashe kuba mwabona kino kiganiro. Ndabizi neza yuko umunsi umwe tuzagera ahantu harenze, ndabizi neza yuko umunsi umwe tuzagera ahantu hisumbuyeho aho twabaga. Turi rero ndabakunda cyane, mpora mbasabira ibintu byiza, mpora mbasabira ibyiza kuri mwe, kandi bijye bibabaho nk'uko mbibasabira. Amahoro y'Imana rero, umugisha w'Imana ujye ubana namwe uko bwije n'uko bukeye. Muri beza, ndabakunda. Namwe mufite Imana muri mwebwe, mufite Imana, kandi iyo Mana mujye muyikomeza cyane, kuko kuba ufite Imana mu mutima ni byiza cyane, ndetse no gusenga bibasha kugukiza ibintu byinshi kandi byiza cyane. Ndabakunda rero, umugisha, amahoro, umutekano, byose bibabeho, nibyo mbasabira. Bisous, mwah.